Igira hino mama, aho numva umutima wawe uko uteye. Igira hino shaha, aho mpora nkubona bugufi bwanjye. Menye icyo ukunda n'icyo wanga, nkurinde icyakubabaza. Nitoze kugukunda bikunyure. Ngukunde neza mama, ngukunde ntukagira Imana we, utazigera ubabara, oya wambe ngukunde nte hatazagira ikidutanya, hatazagira ikigutwara yashimwe, ngukunde nte ko wambereye inshuti magara, ukambera umuvandimwe, kubaye data na mama, ukambera aho ntari. Umutima wanjye uguteze amatwi, nanjye ngutegeye amaboko. Cyo ngwino nyibwirira, ngukunde neye. Ngukunde neza mama, ngukunde ntukagira Imana we, utazigera ubabara, oya wambe ngukunde nte hatazagira ikidutanya, hatazagira ikigutwara yashimwe, ngukunde nte. Nyaboneka ngukundane kuri kinege, ukabura ikivugo cyanjye, ukabura imfura yanjye. Gerageza ushushanyirize n'ibiri gucira amarenga. Ngukunde neza mama, ngukunde ntukagira Imana we, utazigera ubabara, oya wambe ngukunde nte hatazagira ikidutanya, hatazagira ikigutwara yashimwe, ngukunde nte. Imana ni nziza, Imana ni urukundo. Yabonye ko umuntu gakwiriye kuba wenyine. Mu gihe gikwiye yamuhaye umufasha. Uyu ni umunsi wanyu mwiza, munezererwemo. Nyuma y'ibitotsi birebire, Adamu yabonye ikiremwa cyiza iruhande rwe. Noneho yaranyuzwe, aranezerwa, maze ibyishimo biramusaba. Imana ni nziza, Imana ni urukundo. Yabonye ko umuntu gakwiriye kuba wenyine. Mu gihe gikwiye yamuhaye umufasha. Uyu ni umunsi wanyu mwiza, munezererwemo. Imana ni nziza, Imana ni urukundo. Yabonye ko umuntu gakwiriye kuba wenyine. Mu gihe gikwiye yamuhaye umufasha. Uyu ni umunsi wanyu mwiza, munezererwemo. Uyu ni akagufa ko mu magufa yawe n'akara ko mu mara yawe. Ujye umukunda, n'umufasha ugukwiriye, n'impano y'Umuremyi. Ujye umwubahisha, ni wowe cyubahiro cye. Imana ni nziza, Imana ni urukundo. Yabonye ko umuntu gakwiriye kuba wenyine. Mu gihe gikwiye Turabasuhuza, tubifurije amahoro. Turabasuhuza. Turataramana namwe, turatarama dukeshe, kandi twese twaje turabasuhuza, turabasuhuza, tubifurije amahoro ngo bashyitsi bahire, inshuti namwe rubyiruko, turabaramutsa amahoro, kandi twese twaje turabasuhuza, turabasuhuza, tubifurije amahoro, ntibigerwe inkindi yongereye urwoga, byano binini birezi n'umukobwa ikibasumba, kandi twese twaje turabasuhuza, turabasuhuza, tubifurije amahoro, umuhora akeye gakoni k'abakobwa, Turabasuhuza. Mukabyagaju, Turabasuhuza. Umukobwa ikibagenga, kandi twese twaje turabasuhuza, turabasuhuza, tubifurije amahoro, mihigo w'ingenzi rusakara n'inkubito n'umutako inkindi, Turabasuhuza. Ntayoberana, kandi twese twaje turabasuhuza, turabasuhuza, tubifurije amahoro, ngo abakobwa bamariza, abakobwa b'amaraba n'abakobwa bihanika n'intore zacu nziza, kandi twese twaje turabasuhuza, turabasuhuza, tubifurije amahoro, turabasuhuza, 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 tubifurije amahoro, turabasuhuza. Uyu munsi wa none ni ishema ry'abahanzi, turataramana namwe, turatarama dukeshe, kandi twese twaje turabasuhuza, turabasuhuza, tubifurije amahoro, ngo bashyitsi bahire, inshuti namwe rubyiruko, turabaramutsa amahoro, kandi twese twaje turabasuhuza, turabasuhuza, tubifurije amahoro, turabasuhuza. Ibimenyetso bihagaragariza yuko nta muntu waba usigaye hanze wagendanye n'izi ntore zije zitugana muri kino gitaramo, kugira ngo maze noneho sabe Data Yigirejuru uhagarariye data muri iki gitaramo, niwe ngira ngo yigiye juru, murabibona n'abo turi kumwe muri kino gitaramo bigire juru Imana. Murigire juru rero mwese, mureke mbasabe mwigire juru Imana, tubanze tuyihe icyubahiro cyayo, kuko niyo ituma igitaramo tugiye gutarama kigenda neza kurushaho. Reka sabe rero Etienne adufashe kudushyira imbere y'Imana mbere y'uko dutangira kino gitaramo. Mana, turagushimye, warinze ubugingo n'imibiri yacu, wabanye natwe, utugirira neza mu minsi yose yatambutse. Tugira imbere tuba dusize tubonye abashyitsi beza utwoherereje, ni abashyitsi b'umugisha kandi ni abavuye mu biganza byawe. Tubanje kubasaba umugisha kandi tugushimiye ko wagejejeho amahoro, kandi dukomeje kwereka gahunda ibera aha hantu, buri kimwe cyose wigaragaze nk'uko watangiye, nk'uko watangiranye natwe, tuzi gukomezanya natwe. Turasabye rero ngo imbaraga zawe zigaragara aha, urukundo n'ubuntu bwawe bugaragara aha. Mana nziza, Data wa twese, dukomeje gushimira ko gahunda watanye nayo ukomezanya nayo, kandi tugushimiye ko umugisha wawe uri kumwe natwe twese. Ni mu izina rya Yesu tubisabye, amen. Urakoze cyane kudushyira Data yahisemo agashima kugira ngo nze guseruka imbere yanyu ari njye urongoye kino gitaramo. Kandi nahoze mbabwira yuko muba dusanganywe harimo abanzi, ariko harimo n'abashobora kubona none bambonye ubwa mbere. Ndagira ngo rero ari mwe ntore muje mudusanga, ndetse n'abo dusanganywe dutaramana, mbanze mbibwire kugira ngo turusheho kugendana neza muri kino gitaramo, munabashe kumenya n'iyo ntore irongoye kino gitaramo. Njye rero naje nturuka mu muryango wa Kimonyo Dismas, kandi akaba ari njye yashimye ko ari njye uhagarara imbere yanyu. Nkaba nitwa Hagenimana Antoinette, ariko data akaba yarampaye akazina keza k'akabyiniriro ka Mami. Ako kakaba ariko bakunze kumpamagaraho cyane. Kandi rero iyo naserutse mu gitaramo nk'iki ngiki, data aragira ati: "Ndabizi mukobwa mwiza, ntabwo uri ikigwari, jya ugenda userukane ishema n'isheja." Maze rero nkababwira uko tujya dutarama na data. Njye nkaza ndi intore ishinjagirana ishema n'isheja, nkaba rutikanga igitera igitaramo gihumuje, nkaba rutaramana guhiga imihiguwe, nkaba rudasumbwa mu butwari twataramye, nkaba icyana cy'ingwe cya Cyamatare cy'u Rwanda rwa Gasabo. Uwo ni njye rero mugiye gutaramana muri iki gitaramo, kandi nzi neza ko buri muntu wese uri aha ngaha biri burusheho kugenda neza ubwo mwabasha kumenya uwo ndi we. Murakoze rero. Data uri aha ngaha muri iki gitaramo tugiye kuwutaramana asanzwe ahorana ijambo, ahubwo umwanya niwo tugiye kumuha kugira ngo turusheho gutarama neza, maze afashe kwakira intore zaje zitugana. Rwacu barangajwe imbere n'intore nziza. Mbazwe cyane. Ni amahoro. Amahoro. Urakoze cyane, turakwishimiye, urakoze cyane. Si ibyo gusa, ba bakobwa beza babitojwe ntibashinjagire twakire uyu mushyitsi waje tugana. Murabizi ko ari umuco wa hano iwacu mu muryango. Urabona ko twageze amahoro, twabishyitse ayandi. Urumva rero ibintu byose ni byiza. Ntugire ubwoba, ubuki bw'iwacu ikigaragaza ko bwengetse neza burahumeka. Rero utaza kwikanga ukagira ngo hari ibiturika bihari. Buriya ni uguhumeka. Ni uguhumeka. Okay. Reka tubisengere. Nta kibazo. Imana ko wabanye natwe, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Habonetse rero iki kinyobwa, turasenze ngo umubiri cyacu bwuge neza, kandi ufashe n'abatabibonye aho bakwiye, itunge ubugingo nawe utunge umubiri, ukomeze gutunga ubugingo nawe utunge umubiri, mu izina rya Yesu, amen. Ku buzima bwacu, banza usome wumve neza kuri ubu buki. Wansogongere. Ngaho dukorere rimwe, nta kibazo. Ongera. Urakoze cyane, gubwa neza muri iki gitaramo cyiza dusanzemo, nawe ukomeze ugubwe neza. Hari icyifuzo cyangwa se igitekerezo uraza kumbwira. Natwe twashimye ibyicaro mwaduhaye, ariko muri iki gitaramo cyiza ntabwo nifuza ko nza kukubwira data yantumye, hanyuma nabo bakaza gukomeza kudutaramira, ariko nanjye nagize icyo nkubwira. Mbese utaza kuryoherwa n'umurya w'inanga, ugasanga ubutumwa ubutanze igihe cyatambutse. Aha hari icyicaro gisusurutse. Ntabwo rero ugumye kuryoherwa n'uburyohe bwacyo, ushobora kuza kwibagirwa icyakugenzaga. Ariko unyemereye nkabanza nkagushyikiriza ubutumwa data yampaye ngo nzane muri iki gitaramo. Byambera byiza tukaza gutaramana, ariko nashyikije n'ubutumwa. Ubwo bisabye, kandi urabizi neza ko ntacyo wasabye hano kwa Dismas ngo ukibure, turakwemereye. Murakoze cyane. Urabitubwira, maze natwe turagira icyo tukubwira tumaze kumva ubutumwa n'ikikuri ku mutima. Byashoro rwose, nta kibazo. Murakoze. Mukomeze muganire. Murakoze cyane. Muraho mwese? Muraho. Bwana Eustache, amazina yanjye data yanyise ni Ngayaberura Modeste, nkaba nkomoka mu muryango wa Augustine mu karere ka Muhanga. Urabyumva, n'umurenge ni Muhanga, hariya mu mujyi rwose. Bwana Eustache rero, data akimara kumenya ko mufite igitaramo nk'iki ngiki, yarambwiye ati: "Mwana wanjye, niwe uzi kunyaruka, unyemerere kuri iriya tariki uzajye mu muryango wa Dismas, bafite ibirori ndetse bafite n'igitaramo bateguye, bazaba bafite abashyitsi benshi bakwiye kwakirwa. Nugerayo uzabampere intwererano, kuko dusanzwe dutwererana ndetse tugafashanya muri byose." Nagira ngo rero kumpobera mwampobeye, nagira ngo mwegere ijuru mbashyikirize intwererano data yampaye ngo mbazanire muri iki gitaramo. Nibyo mubyeyi, komeza, turatarama rero, ni nacyo gitaramo mudusanzemo. Ubu rero turacyari mu gitaramo cyo kwizihiza umunsi mukuru wo kwibohora, tureba aho igihugu cyacu kigeze, kuko byose ni Imana ibiduha. Kugira ngo murareba ko dufite abakuru, dufite ababyeyi, dufite n'abana, ibyo byose bituruka kuba Imana yaradufashije kandi tukagira kwibohora gusesuye. Nicyo gitaramo rero, mubyeyi mwiza, mudusanzemo. Nk'Abanyarwanda twaribohoye, ababyeyi twaribohoye. Iyo bitaza kuba twaribohoye, ntabwo nanjye nahagarara hano nk'intore kugira ngo mbashe kubasangiza muri kino gitaramo. Ariko kubera Imana idushyigikira ndetse n'igihugu cyacu kikabyemera, tukabasha kwibohora bikagenda neza, nicyo gitaramo, mubyeyi mwiza rero, udusanzemo. Kandi mujya natwe mudufasha muri byinshi. Murakoze cyane. Mumufashe muyakire, mwakire intwererano Modeste azanye kwa Augustin, maze akomeze agubwe neza, dukomeze dutaramane, ndetse nawe ukomeze utubwire Muhanga mbese isabukuru yo kwibohora yagenze neza, bimeze bite, nihe ntambwe mugezeho mukomeza kujya imbere kugira ngo dukomeze kubaka n'ibindi. Aho tugeze ni heza, ariko dukeneye no gukomeza kujya imbere mu iterambere. Ntacyo bidutwaye, kandi turabashimiye kwakira intwererano yacu. Nimubona ari ngombwa, mwatwongera umwanya nabwo tugakomeza kubagezaho ibitekerezo. Ntabwo twaje tuzanye intwererano gusa, ahubwo dufite n'ibitekerezo twakungurana kugira ngo intara y'Amajyepfo ndetse n'umujyi wa Kigali tubashe gukomeza gutera imbere. Cyane cyane ko tunaturanye. Cyane rwose. Urakoze cyane. Turabwira uriya mugabo w'amagambo, genda wiyicarire rwose, wice akabogi, arareba kuri gahunda. Kunyikiriza abo dusanzwe dutaramana b'Abanyarwanda twariboho rero, ngira ngo ab'iwanyu buriya namwe mufite ukuntu mutarama. Birasaba ko ubanza ukanyereka ukuntu mutarama ubone, ariko nimbona bikigenda gake gake, ubwo namwe nyine murabyumva, ndagenda nigize inyuma za Nyamagabe na za Nyamasheke. Ariko nimuba mutarama neza cyane, muraza hafi za Kamonyi na Muhanga. Mude, wabyumvise, nibyo biguhesha kujya imbere. Nugenda gake urajya i Nyamasheke nk'akarere kari inyuma, ariko ntabwo ko gashobora kuba ari nk'akarere ka kabiri uvuye mu mujyi wa Kigali, tunyura Kamonyi, ntekereza ko tugera na Muhanga. Urumva ko rero ubundi hari ibintu twagombye kuba duhuriraho n'umujyi wa Kigali. Ubwo rero Urakoze. Murakoze cyane. Natwe turabafite kandi umutoza wacu ni umwe, ari we uzirusha intambwe. Niyo mpamvu ubwo nanjye ngiye guhaguruka, hanyuma nanjye ninteraho ko twese twikirize. Twaribohoye u Rwanda ruragendwa ijoro n'amanywa. Wa mwanya w'imbere twawubaha, maze nawe uze kubaha umwanya, ubampera umwanya mubyeyi, baze kutugezaho ikindi cyifuzo bafite muri kino gitaramo. Mwanyemerera mukegera ijuru, hanyuma bakanshyikiriza ubuki bwo mu gifu data yabateguriye kugira ngo nzabazanire. Nimumara kubusogongera, ntabwo ari ukubategeka, ariko ndabasaba mukumva dukwiye ijambo muri uyu muryango no muri iki gitaramo, muraza kutubwira dukomeze. Murakoze cyane. Mwanyemerera ntacyo zidutwaye. Ndumva rero mwadufasha, murakoze cyane. Reka mbe nifashe. Kugira ngo ni bwa bundi koko ubasha guseruka neza mu gitaramo. Reka rero bashyire muri iyo nkongoro ya data nawe kandi, maze koko data namara kumva uko ubwo buki mwatuzaniye bumeze, cyane ko umutoza wadutoje ari umwe, niyumva amenye ngo ari imwe nk'iyacu ya bwa buki bw'ubuhura, buriya data murakomeza muganira. Karame. Reka mbanze ngumve. Sakwe sakwe. Ye, ngaho nawe bwirize, igisubizo ni iki? Wakongera? Nongere? Nongere. Ye, ndumva ingengo yo kwa Augustin idahinduka, ndumva ari yayindi. Maze rero rwose ijambo ndariguhaye, komeza jya. Murakoze cyane. Jya mbere, jya mbere. Ndatera impagarara mu rugo rwanyu, mwanyemerera nimba nta kibazo nicaye. Rwose nta kibazo, n'ubundi ni wowe wari wavuze ngo reka ujye juru, ntabwo twa twabigutegetse rwose, ca akabogi. Murakoze cyane. Twakiriye uburyo mukomeje kutwakira, ariko tubasanze mu gitaramo cyiza kandi rwose natwe twabishimye, ariko natwe mu muryango wa Augustine tujya tugira ibitaramo byiza nk'ibi. Ku itariki ibanziriza iyo twizihije ku munsi w'ejo ku itariki ya 4, ubu hari ku itariki ya 1 z'ukwezi kwa 7, twari turi mu gitaramo turimo twibuka uburyo twabonye ubwigenge, ndetse turi gutegura n'umunsi wo kwibohora. Kuri iyo tariki rero turi mu gitaramo, intore zizihiwe, abavuzi b'amacumu barimo bayavuga, ndetse ababyinnyi barimo bahamiriza, ariko twari dufite mo n'abasore n'inkumi. Muri abo twari dufite rero haza kubonekamo umwe azamura ukuboko aravuga ati nanjye mfite igitekerezo. Tutikagira inkuru. Ati nubwo twishimye imyaka ibaye myinshi twibohoye, ariko numva nanjye nifuza ko mwamfasha nk'umuryango. Nkibohora ingoyi y'ubusore. Tuti tubwira ibyo bintu uvuze, ntabwo turamenya ibyo ari byo. Dutangira kumwegera kugira ngo twumve icyo ashatse kuvuga. Aratubwira ati ni byiza ko twibohora, ariko nanjye ubwanjye mfite ingoyi y'ubusore, nshaka ko mumfasha nk'umuryango, mukamfasha kugira ngo nyibohore, bizagere ku itariki ya 6 nayibohoye. Tuti bimeze gute, ariko tubwire, ureke kuguma kuducisha hirya no hino. Ati njyewe uwo musore yitwa Manirafasha Eurate, ni umusore rwose. Aratubwira ati ndumva nshaka gushinga urugo, nakunze umukobwa wo mu muryango wa Kimonyo Dismas, none ndifuza ko mujya kumusabira. Turamubwira tuti niba ari icyo kibazo ufite, hamiriza ubyine wishime, ibyo turabikora. Dusezerana rero ko kugira ngo yishime akomeze ahamirize nk'abandi, ari uko kuri iyi tariki tuzaza kumusabira umugeni muri uyu muryango wa Kimonyo Dismas. Niyo mpamvu wabonye nazanye n'aba basaza n'aba bagabo b'ibikwerere n'aba bakecuru n'aba bagore b'amajigija n'aba bakobwa b'inkumi n'abasore, aba bose baje bangaragiye. Nta yindi mpamvu irimo tugenza mu muryango wanyu, tuje kubasaba umugeni. Murakoze. Ntabwo bari kunshimira kuko dufatikanije icyifuzo, ariko kuko ari ngombwa ko mubisabye, buriya bahise babikora kugira ngo bakwereke ko dufatanije, kuko ntibatojwe umuco wo kwanga kumva, bumva vuba, ariko ntibari gushimira batarabona igisubizo cy'ikibazo dufite. Ubwo rero uraza kubibona ari uko utanze igisubizo, nibwo uza kubona ko icyifuzo cyacu cyari kimwe. Murakoze cyane. None se mude, ko nzi ko hamwe twari turi gutozwa kwigishwa kategisimo, ntuzi ko twari kumwe? Ndabizi. Kandi nabonye hari nabo mwagendanye bameze nka bamwe bagiye bayitwigisha. Barahari. Ko nzi ko bamugiye batwigisha ko iyo dusaba tugomba no kwizera tukanashimira ko dusubijwe dusenga. Aho ngaho ko numva bihabanye, aho rero uraza gusanga kwizera kwabaye guke, kandi kwizera niko kuba mu byose. Kwizera turagufite. Ko washidikanye kusubizwa. Impamvu ni uko iyo ugiye gusaba ni uko uba wizeye kuri buhabwe. Birashoboka ko wasanga ari ngombwa ko uhabwa ako kanya ukabyemera, cyangwa se mu kanya kari buze, ariko ntabwo ari uko tutabyizeye, tutabyizera ntitwari kuza. Urakoze cyane kudusobanurira. Murakoze. Bigaragara ko ni na byiza kubanza kumva ijambo ry'umukuru amaze kuvuga, wababwira uti dushimire bagashimira, nabyo byose ntacyo bitwaye. Bari buze kubikora, uraza kubibona. Reka tugaruke ku cyo wageze uti twaje tuvuye mu muryango wa Augustin, batubwiye ko ku itariki ya 1 ubwo mwarimo mwizihiza isabukuru twaboneyeho ubwigenge, ndetse mwitegura n'umunsi wo kwibohora, cyo kwishimira isabukuru yo kwibohora, ndetse iyo abantu bibohora bareba n'ibindi bigaragara ko biboshye Nubwo bitaba bituboshye kuko twe twaribohoye, ariko tureba n'abaturanyi, tukareba n'abandi bari hirya no hino, tukareba ibyo twabafashaho kugira ngo bibohore. Byari byiza rero ko tuguma muri icyo kiganiro. Nari mfite n'amatsiko, nzi ko aribyo ugiye kudusangiza cyangwa se ugiye kudusabaho amaboko, none hajemo ijambo ryo gusaba umugeni. Birumvikana ko uracyafite byinshi byo kwibohoraho. Icyo nacyo wagaragaje ko kikikuboshye kandi ugira ngo isabukuru tuyigendanemo neza, siko bimeze? Murakoze. Ntabwo ndi buze kuvuga ngo ikimuboshye. Ikimuboshye, iyo kimuboshye se uragira ngo we n'ikiba kikuboshye nk'umubyeyi? Nawe nk'inshuti yanjye ugira ngo we ntikikuboshye? Njyewe utangiye kunyinjizamo. Kuko turi kumwe. Ubwo rero urumva ko duhuriye kuri byose. Duhuriye kuri byose. Ubwo rero tufatanye tubivane, ubinkuremo kugira ngo bitaza kukugeraho nawe. Ngewe ahubwo nagufasha nkagushakira umuti. Rwose. Naho ngewe nta kimboshye rwose, ndi amahoro masa. Niba kumpera amashyi ahubwo. Ariko kandi ubwo data yemera Abana bacu arabatoza rwose neza. Urabona ko uriya mukobwa arabivuga ukabona nibyo, kandi ukabona ari bumubohore. Ariko ndibuze kukubwira uwo Ewurade yantumye, nibwo ndibwemera ashobora kuba ari uriya, kuko ntabwo muzi. Reka nkubwire ntakuvunnye. Niyemera ko mubohora n'uwo aramubona, kuko uwo ni murumuna wanjye. Ariko natemera ko mubohora, ntabwo yankura murumuna wanjye mu maso. Ubwo niwe ruzingiyeho. Ngaho rero. Murabanza murebe nk'umuryango, ubwo nimba yemera ko ndi bumubohore akinjira muri za ntore. Erega kuba boshye, ntabwo nakwemera ko aza muri za ntore ngo njye mutoza nk'abandi, kuko nanjye ndi umwe mu batoza b'intore. Ariko niyemera tukabanza tukamubohora akaza muri za ntore, urumva ko indi ntore ari bushime, ndi bumureke ajyane nawe. Ariko harimo nawe. Kazi intore iza gutanga igisubizo ko aho ngaho kwa data bishobora kutakorohera, kandi iyo umuntu yemerewe igisubizo nyine kiza ari igisubizo kikamugera ku mutima. Naho nukomeza uti rwose ndabona hari nuko n'akazi mbese nakubwiraga ngo ubwo biraba bivuze ko ingingo twari turiho tuba tuzisubitse, tukaza gukomeza tumaze kukubonera igisubizo. Kwije kugira ngo tutanaganira, wenda hari ibyo mwibagiwe. Uko bisa kose turagerageza. Murakoze. Ijambo rero rivuga inka n'umugeni ni ijambo abagabo banza bakicarira, ni ijambo abagabo bahagurukira nk'uku, kandi niko biri. Hari ba nyirasenge barimo baratureba urujisho, ariko si urujisho rubi, baratureba atari ko se ibi ni ibiki noneho ku mwana ndeba batangiye kumutuma mu majyepfo twari tumenyeranye. Ndabona uyu nyirasenge se basuhuze, ntacyo bitwaye, nsuhuriza abavandimwe bamuze agatoki, kuko n'ubundi tuze kuguha ijambo nawe ugire icyo ubivugaho. Igihe hejuru basuhurize gutya banakureba, tube nuko bakwikiriza. Iyicarire, kuko wenda nawe uri bugire icyo ubivugaho nk'umuntu uzi iby'abavandimwe. Ariko hari ikibazo naje kugira muri aba bavandimwe mwagendanye, haramutse hagize ugaragarwaho n'ikosa, dore ko ntawe udakosa, nubwo gukosora ikosa ari.